basaseredoti biyeguriye Imana, bakristo bavandimwe, dushimira Imana yaduhaye gusangira ibyishimo by'umunsi mukuru wa Noheli. Nk'uko mubizi, duhimbaje iyi Noheli nyuma yo gusoza mu rwego rw'igihugu yubile y'impurirane hari ku itariki ya 6 Ukuboza, noneho gusoza yubile y'impurirane mu rwego rwa diyoseze yacu hari 20 Ukuboza, murabyibuka aho twabihuje no guhimbaza isabukuru y'imyaka 65 diyoseze yacu maze ishinzwe. Nkaba ngira ngo mbashimire uburyo mwahimbaje yubile y'impurirane mu rwego rw'igihugu, mwitabira gahunda zose. Mbashimire uburyo mwahimbaje yubile mu rwego rwa diyoseze yacu. Nshimire buri wese uruhare yagize kugira ngo byose bigende neza. Nkaba nizera ko hazagaragara imbuto nyinshi zo guhinduka no kurushaho kuba beza mu buzima bwacu. Iyo yubile y'impurirane izadusigire imbuto nyinshi zo kwivugura mu Kristo no kurushaho kujya mbere. Icya kabiri, ndagira ngo mbashimire uburyo mwiteguye neza uyu munsi wa Noheli igihe cya Advent. Mbashimire uburyo mwahimbaje iyi Noheli ku buryo bwose liturujia inoze. Nkongera ngo rero nshimire abantu bose bagize uruhare mu kubategura neza guhimbaza iyi Noheli. Ndazirikana abasaseredoti babaye hafi muri byose, n'abandi bakristo bose bitanze ibyiciro byose. Noneho kubijyanye no guhimbaza iyi Noheli twaba dufite nicyo twavugiragaho, batisimu y'aba bana bacu n'umwana wa Eucharistia ya mbere. Ndagira ngo nshimire abantu bose rero bagize uruhare mu gutegura neza uyu munsi. Nshimire ababyeyi batuzaniye abana kugira ngo bahabwe ubuzima muri batisimu, bishimira nabo ibyiza bakesha batisimu bakabisangiza abandi, basangiza abana babo. Abo bose rero bagize uruhare mu gutegura no guhimbaza uyu munsi, mumfashe tubashimire. Akasoze rero bifuriza mwese n'abanyu bose Noheli nziza n'umwaka mushya muhire. Twakire mu mitima yacu umwami w'amahoro, aganze iwacu, aganze mu mitima yacu, aganze mu ngo zacu. Umwami w'amahoro, ingo zacu zigira amahoro, abashakanye babane mu mahoro hamwe n'abana babo. Amahoro aganze mu ngo zacu, amahoro aganze mu gihugu cyacu, amahoro aganze mu karere kacu k'ibiyaga bigari, amahoro aganze ku isi hose. Nagira ngo mbararike nk'uko mwanabyumvise mu butumwa twabagejejeho, gusabira kiliziya yacu. Ndagira ngo mbararike kuri iyi Noheli twakire umwami w'amahoro, musabire amahoro ku isi. Mwumva hirya no hino intambara, dusabire amahoro ku isi, dusabire amahoro mu karere kacu k'ibiyaga bigari, dusabire amahoro mu gihugu cyacu, dusabire amahoro ingo zacu. Nongeye rero kubashimira
kandi mbifuriza gukomeza kugira umunsi mwiza. Imana ibahe umugisha. Muhaguruke rero tuvugira hamwe rya sengesho twabararikiye kujya muvuga ari umuntu ku giti cye mu isengesho mutura Imana muri kumwe mu ngo. Ndagira ngo mbasabe rwose babyeyi mugaruke ku isengesho ryo mu rugo mu gitondo nimugoroba, nk'umuryango muhure musenge. Amasengesho umuryango remezo, amasengesho aduhuriza hamwe. Ndagira ngo iri sengesho gusabira kiliziya yacu mujye muhora bihuza ku mutima, kubera ko Umubyeyi Bikira Mariya ikibeho yadushikarije gusengera gusabira kiliziya. Isengesho ryo gusabira kiliziya. Nyagasani Mana yacu, kubw'impuhwe zawe watwohereje umwana wa Yesu Kristo ngo tukumenye, tugukunde, utubere umubyeyi, tukubera abana. Turakwinginze, reba n'ubugwaneza kiliziya y'u Rwanda, biye guhora yivugurura, ikomeze irangwe n'ubumwe, urukundo n'ubutabera bigukomokaho. Papa wacu Leo wa 14 n'abepiskopi bose ubakomeze mu rukundo. Senti n'abakwiyeguriye baye gukora kiliziya nk'uko ubishaka. Ingo zacu z'umugisha, ababyeyi babane mu bwumvikane n'ubudahemukirana, barera abana babo gikristo. Urubyiruko rukomeze mu kwemera, abasore n'inkumi barusheho kukumvira no kuwukunda. Yesu Kristo ababere inzira, ukuri n'ubugingo. Abanyarwanda twese n'abatuye u Rwanda bose tujye guharanira amahoro n'amajyambere mu bumwe no mu butabera, maze twese abana bawe twisunze Bikira Mariya twamamaza ingoma yawe y'urukundo. Tuzabye kuba Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Sana